Yesi bakunzi b'inzira y'umusaraba, rero ibintu byamaze gufata indi ntera, ibintu byamaze kugera ku rundi rwego. Ushaka kwibaza uti none bimeze bite, bihagaze bite nyuma yuko ibintu byamaze guhindura isura, ndetse uwo bita Maurice ndetse na Rugema bamaze kwerekera aho kamarade na Emile bari baherereye na dokteri bahageze babura umuntu. Ni mu nyuma yuko bari bamaze rero kumucikisha kare rwose, ariko hakaba nta wigeze abimenya. Ese uko byagenze wabimenye? Ese icyabaye kugira ngo babone uko bamucikisha wabimenye? Ikindi kandi ubita Fabiola no yagarutse muri yasura ye y'uburakari, ubugome bwinshi nyuma yuko ubita Rugema akomeje kumuhatiriza gukuramo inda, naho uwo bita Fabiola amubwira ati ntayo nzakuramo, ati ahubwo icyo nshaka nuko wankodeshereza ku ruhande rwanjye. Uwo bita Rugema nawe akamubwira ati ntabyo nzakora, kuko n'ubundi nawe ubwawe ugomba kuba hano. Ati kandi n'ubusobanuro ufite bwo kuba wasobanura Mukantambara ko ugiye, ndetse n'uburyo waba ugiyemo. Undi ati ngomba kugenda uko byumva kandi nkakora uko byumva, kuko maze gukura. Ati ugomba kunkodeshereza rero nkagira uko nikorera utuntu twanjye rwose, kandi ntawe mpakanyije, nta n'uwe mpatirije. Ese ribuze kugenda gute? Ese niki kiribuze kuba cyakorwa hagati yahangaha? Ese bimeze bite? Ibyaba ngaba bombi biribuze kuba byagenda gute rwose? Yes rero, ibintu byamaze gufata indi sura. Ese uyu Fabiola koko nanda azigera kuramo? Ese koko dusanze Fabiola inda atwite n'ubundi atari ya Rugema, byagenda gute? Ko benshi bavuga bati nyamara na wamenya, kubera iki ari kumushyiraho polisha nyinshi cyane z'umurengera kugira ngo arebe icyo gukora? Ese dusanze harimo ibindi bindi byagenda gute? Niki cyaba kiribuze gukorwa nyuma y'ibyo byose? Rero ibintu byamaze guhindura isura gusa, mu gihe abandi bari gushaka umuti ndetse n'ibindi bijya bikurikiyeho, ubita ibagiza akaba yasigaye mu rugo aho ari gukubitwa umunsi ku wundi, ndetse rwose ibintu byamaze guhindura isura, ndetse rwose bisagaho bitoroshye cyane rwose. Ese uyu nguyu ari kuzira iki? Niki kiri kujya mbere? Ese azaguma muri ibi cyangwa hari ikizahinduka hagati aho ngaho rwose? Ibintu rero byamaze guhindura isura, mujye muri comment mutubwire uko mubyumva, ndetse nuko mugenda rwose mubibona akantu uku kandi. Yes rero, ubu tuvugana uwo bita Fabiola nawe rero ibintu byamaze guhindura isura, ubugome ndetse n'uburakari bwose bwamaze kuba bwagaruka. Ibi ngibi biribuze kugenda gute? Ninde uribuze gukiza iyi ntambara? Ese urugo rwa Rugema urarubona gute? Urabona n'iki kiribuze gukurikiraho? Urabona biri kugana ahehe? Yes rero, niho kujya muri comment mutubwire uko mubibona, ndetse mutubwire ikiribuze gukurikiraho nyuma y'itongana rimeze gutya, ndetse n'amahane ari muri iyi filimi. Ikindi kandi unatubwire koko niba uwo bita Rugema azabona imbaraga zo gukodeshereza uyu mwana w'umukobwa, cyangwa se atazigera ava muri uru rugo. Ni mu gihe uwo bita Fabiola we yamaze kurakara avuga ati kama mbaya mbaya n'indege irashya, ngomba kuba muri uru rugo mu gihe ibyo ndi kugusaba uri kwanga kubikora, kandi ukaba umugabo mukuru. Ese uyu nguyu bari buze gusangira umugabo na mukuru we, cyangwa ntabwo biri buze kuba byakunda, cyangwa se ngo bibe byashoboka? Ibintu rero byamaze gufata indi ntera, ndetse binafata urundi rwego kuri aba bose, cyangwa se kuri aba bombi, hagati ya murumuna wa Fabiola ndetse by'umwihariko na Mukantambara ubwe. Ibintu rero byamaze guhindura isura, ni nyuma y'igihe kirekire bigaragara yuko ubita Fabiola yari afitiye ubwoba bwinshi cyane uyu mugabo, ariko bikaba byose byamaze kurangira. Ese ibigendanye n'umuti bagiye guhiga byo bigeze hehe? Ese byo bizagenda gute? Ese ko ari kujyayo nubwo ari kwerekera ariko umutima utariyo, ahubwo ari gutekereza amagambo yabwiwe n'uwo bita Fabiola amubwira ati ibyo uzakora, ibyo uzigira byose umenye ko ubuzima bwawe bugiye kukurangiriraho aka kanya. Ibyo byose bigiye kuba byarangirira ahangaha rwose, nta mikino, nta mitirito, nta bintu byinshi cyane. Yes rero, byamaze kuba urucabana, ndetse bikomeza kuba akaduruvayo, ndetse n'akajagari, aho ibintu byabuze
ba nyirabyo n'amahitamo yamaze kuba yabura. Ni inzira y'umusaraba rero aho igeze kuri episode iryoshye cyane. Niba utarakanda subscribe rero bikore, ubundi dukomeze tubane, urebe ko wamaze gukanda subscribe. Niba utarabikora nyine nawe ubikore, ubundi dukomeze turarebere hamwe ibiri kugenda bijya mbere muri iyi filimi, ndetse tunarebere hamwe ibiri buze kuba byakomeza, ndetse nyuma tunarebe umujinya uyu nguyu Fabiola ese aribuze kuguma arakaye cyangwa aribuze kuba yatuza. Ese Mukanambara namara kumenya ukuri kose kw'ibyihishe inyuma y'ibi ngibi, ese Fabiola bizagenda gutse? Niki kizakurikiraho? Reka rero twerekeze n'ubundi tunarebere hamwe ibyamaze kuba kubigendanye na Cyusa. Nyuma y'uko bamaze kutwereka yuko Cyusa nawe ubwe ashobora kuba afite ikindi kibazo cyihariye, nyuma yo gutangira gutekereza ibyo yasezeranyije iribagiza ariko bigakomeza kwanga, ese nabyo bizagenda gutse? Gusa ku rundi ruhande nanone, nyuma yo gutangira gucikisha Muzehe yamaze no kubabwira yuko atazigereye keza mu mujyi wa Kigali, aho ibyo bakoreye umuryango wa Iribagiza adashaka ko nawe hari uwabimukorera. Ese ko bamucikishije uwo bita Maurice na Rugema bakaza yagiye, ese wundi yaba yagiye he? Yaba yakwepehe? Ayo makuru yose uribuze kuyamenya muri episode ikurikira, cyangwa se mbibabwire mu hano. Niba urimo ambwira ati shyiramo uduti mu wundi, babwire iyo biva niyo bijya. Ni nyuma y'uko rero yaragiye kubapfana bari kumureba mu maso, batangira kugira ubwoba bavuga bati noneho yaramuka adupanye twajya he? Ese uyu musaza wundi arwaye iki? Ko atigeze ababwira icyo arwaye, ahubwo ko yavuze ko ibyo yarwaye cyangwa se icyo arwaye cyatewe by'umwihariko n'ibyabaye kuri Iribagiza ndetse n'umuryango we igihe bakoraga accident. Ese igihe bakoraga accident byari bimeze bite ku rundi ruhande? Ariko nanone ku rundi ruhande uwo bita Maurice ndetse na Bigema nabo bari tayari, aho batangiye gushakisha avuga bati aho tugeze naha, aho tugomba gushakira dokteri naha ngaha. Ese ko twahageze turakurikiza he? Iki twamaze kubona ko bamaze kuhabona, ndetse by'umwihariko baninjira mo indani. Mu kwinjira indani rero ibintu byamaze guhita bihindura isura. Twe twari twasize uwo bita Emile ndetse na Muzehe na mugenzi we bose barimo indani, ariko bageze n'imbere baramubura. Ese byagenze gute? Yagiye hehe? Ku rundi ruhande rero n'ibyo nababwiye ati uwo bita Cyusa nawe ari kwibuka ubuzima yacanyemo na Iribagiza kera bakiri abana. Ese ibi bizagenda gute nyuma gutangira gutekereza ibi ngibi? Ese bazahura cyangwa ntago bazigera bahura? Yesi, jya muri comment rero utubwire uko ubyumva ndetse nuko ubibona, ubundi duhurire muri comment turebere hamwe ibyaba bombi aho byamaze kuba urucabana ndetse n'isereka. Turashimira rero mwese twabonye muri kiganiro, tuvuga ati mukomeze mubare natwe umunsi ku wundi. Imana ibarinde. Hasta la vista.